Ni ikibazo abatuye muri aka gace bavuga ko ngo kimaze gufata indi ntera, aho ngo hari bamwe mu bagabo bakoze agatsinda gusanga ngo banywa inzoga bamara gusinda, ubundi ngo bakarara biruka muri karitsiye, ari nako ngo basakuza bakabuza abaturage gusinzira. Dore ko iki kibazo iyo bakigaragaza batanga n'ingero, aho uyu mudamu ashimangira ndetse akanemeza ko n'umugabo we ngo bashakanye ari umwe mu bagize iryo tsinda ry'abo bagabo. Umva, mfite umugabo yitwa Nzabandora Telesifone, ni umusinzi wa Burundu, ararasakuza aravuza induru. N'ubu ngo turi hano kuri uyu murambo, yarayasakuza tukana abantu bisekera turi aho ngaho, ukabona mbese bamufata nk'abamukinisha, mbese ubona nta mutekano dufite. Ni wanjye mu rugo ararasakuza, ukumva nta n'umuntu umugizeho ikibazo ngo wenda ararasakuza, kandi ni buri munsi. Bakomeza bavuga ko bababazwa nuko ibi bikorwa ndetse n'inzego z'ubuyobozi zibizi, akaba ariyo mpamvu basaba ko inzego zisumbuye zikwiye kubafasha bagakurikirana ikibazo cy'abo basinzi barara babuza bagenzi babo umutekano cyane. Umwe ari kuva gatoki akanyura haye tukana inzira yose, atuye gatoki akazi nakatubuza umutekano ari hasangahe afisa sitazijoro saa munani gutyo. Muri ibi bice turimo abasinzi barasinda bakarara basakuza, bakarara bagonga bagasakuza bakavuza induru. Ntihagire umuntu wenda wavuga ati runaka akunda kunywa agasinda gakabuza umutekano, ukabona mbese nta muntu umukumira. Niyo yatukana abayobozi bahari bari kumva b'umudugudu, wenda ukabona baramwihoreye babigize nk'ibikino kandi ari matukana yasinze. Ubwo rero njyewe ikintu cyo mbona, ubusinzi bucogoye muri aka gace turimo, twagira umutekano. Turabusaba ko bwaturenganura bakagera no mu cyaro bakareba ubwo businzi butubuza amahoro n'umutekano, tukareba ko bacogoza abo basinzi izo nzoga bakazireka. Inzego z'ubuyobozi muri uyu mudugudu nazo ntizihakana ko iki kibazo gihari, dore ko bavuga ko ngo bagenda biyambaza izindi nzego zisumbuyeho. Ingo zigira amakimbirane ntabwo zawe, dufite nk'intanga zigeze nko muri eshatu enye gutyo. Bahora mu ikimbirane nk'iryo ngiryo gutyo, umugabo akaba yabifite undi mugore nko hanze akaza agateza amahane mu rundi rugo. Yabo ntabwo bajya babura rwose mu mudugudu, ahubwo babonye ku banywa batanyweye wavuga ati izi ni intama rwose, babiterwa n'uko banyweye. Babiterwa n'uko banyweye, ntabwo biterwa ko ngo nibihoraho. Iyo yanyweye rwose, iyo banyweye bari abari abasirimu nta kibazo. Nk'uwo nguwo wenda iyo yagaragaye ari nk'ugusakuriza abaturage akarara asakuza ababuze umutekano, mukabibona mwe mwihutira gukora iki? Koko ironda riragenda rikamufata rikamushyikiriza ubuyobozi bumugira tukamushyira ku kagari. Yaba ngombwa nyine yaba yakoze icyaha kirengeye tukamuhamagara polisi ikaza ikamutwara. Aya makimbirane ya hato na hato abaturage bagaragaza ariko ngo bigafatwa nk'ibisanzwe, usanga iyo bidakumiriwe ari byo bishobora kubyara ibibazo bitandukanye birimo no kuba bamwe bahavukirizwa ubuzima, dore ko muri aka gace n'ubundi hakunze kugaragara ibikorwa by'urugomo bitandukanye. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Ubwo muganga kimukubita ikinini cya mbere, umugabo yarusa akabaseka kamaraso. Umuryango wa Destiny wo wamugize guca umugira ikimugabo. Nanjye ikintu kimbabaza nuko aba bantu bamukubise birirwa bavuga ngo n'ubundi uriya ngo ni ukumukubita nk'inzoka ukamwica. N'abaturage b'umurenge wa Ramburo w'akarere ka Nyabihu batabuze umuturage utwandu wa Yesu Dukuze David ngo wakubitiwe muri santire ya Gasiza ngo bikarangira aciwe amara. Ikibazo nahuye nacyo, umwana yari ari gukora niwe waruntunze ari gukora, nagiye kumva numva nka saa tanu z'ijoro numva baravuze bati umwana wawe baramwishe bamujyanye mu bitaro. Noneho ndavuga si uwo mwana ko nari nzi ko ari ku kazi, none bamwishe bigenze bite? Bati nuko bibaye. Numva baratelefone irampamagaye ngo ninjye kureba umugabo wanjye baramwishe. Ubwo muganga kimukubita ikinini cya mbere, umugabo yarusa akabaseka kamaraso. Abaganga nibwo bavuze bati uyu muntu ararembye nta turamurekura. Bamunyujije mu cyuma bati uyu mugabo yakubiswe cyane, dore amaraso yavuriye mu mara, none yangiritse hano twe ntacyo twamukorera, mwitegure mujye muri CHUK. Twaragiye muri CHUK, tugezeyo ubwo abaganga nyine b'inzobere baravuga bati uyu muntu ni ukumubaga. Ati dore amara yarahungabanye cyane, noneho n'ikigeretseho ururago hasi rwaracitse. Bakomeza bavuga ko ngo bibaza impamvu ituma badahabwa ubutabera, ngo kandi iki kibazo kizwi n'ubuyobozi ngo bikabayobera. Ubuyobozi bwose burabizi, mbese nta bantu batabizi, nibo bamugize ko
na nubu bari kwidegembya ntacyo babwiye kandi uri kubona ari gupfira hano nange ikintu kimbabaza nuko aba bantu bamukubise birirwa bavuga ngo nubundi uriya ngo nukumukubita nk'inzoka kukamwica ngo kuko nubundi ntacyo yagutwara nje yamubyiye mbona nkubone impara ari kuvuga ngo nta mwambi wigera mu muheto bigucyo yamusubije nta tuzi iki kinyarwanda gisobanura ariko ni nkaho yamubwiye ngo ntabwo wanyigereranya nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo nyuma yaho ndu waheze dukuze David ahohotewe ngo nta mbaraga zo kugira icyo yikorera ngo akigira nta nubwo yakwasanaga kwi wenda avuga ati mama arashaje reka mwasiriza gakwi niwe wanyasirizaga gakwi niwe wampahiraga niwe wahahiraga abana none ubu ngubu nabaye imbohe n'ubu ntiwambaza mituweli ngo ndayitanga ntiwabaza uyu mudamu we mituweli ngo ayitanga nawe urukure bukomeze ntacyo yishoboreye n'ubu inzara rwose sinakubesha inzara yaranjengereje itangazamakuru riganira na Sibomana Beatrice umubyeyi wa munane umwe mu bavugaho guhohotera Duwayesu Dukuze David yarisubije muri amagambo agira ati kwewe nta kumurenganya kwewe ni igisambo asanzwe ari igisambo no mu mudugudu barabizi ko ari igisambo n'ejo bundi hari aho bamwirutseho ari kwibihene z'abandi yahuye n'uwo mwana ahita amushikuza telefone arayimwaka niyo bagwaniye arangije amutera ibisu noneho acika yo marayo munda n'ubu asanzwe ari umunyarugomo pe ndwezi ntabwo ari igisambo nta hantu nzi rwose yaba yaribye ntabwo ari igisambo ukundi wa Yezu ni umuntu ukora imitoma nta kibazo afite yaba ari igisambo nuko bamukubise yari arigwanaho akaba nawe yabamerera nabi ni nko guharabika iharabika ribaho ni nko kumuharabika nanone kandi uwo Nyiramugisha Daphrose akomeza avuga ko ngo nyuma yaho umwana wahohotewe nahabwa ubutabera ngo ari gutabaza ndi gutabaza umukuru w'igihugu kuko ndenganiye muri Gasiza mu mudugudu wa Ntagihendo na Gasiza ndenganiyemo mu karere ka Nyabihu muri kubona uko umugore wameze n'umukecuru ntacyo ashoboye perezida niwe waza akarenganura abantu bo muri Rambura kuko iki kibazo nubwo tukigize hari benshi nabo bafite ikibazo nk'iki baba bararenganye bakabura aho bavugira mu makuru twahawe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rambura ariko tutemerewe gufata amajwi n'amashusho yatubwiye ko ngo abagize uruhare bose mu guhohotera ndu Yesu Dukuze David ngo bagiye gukurikiranwa Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Nyabihu abagaragaza iki kibazo cyo kuburaho bivuriza ndetse naho babonye akaba ari kure ndetse banabaca amafaranga menshi batuye mu murenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi mu kagari ka Nyarubuye mu mudugudu wa Sangwa baravuga ko mbere bari bafite poste de sante yari iri hafi yabo ariko ngo hakaza guhindurwa privé kuri ubu ngubwo nk'umubyeyi ugiye kwibaruka cy'ubundi muturage urwaye indwara runaka ngo kubonaho yivuriza ngo bimugora nk'uko babigarukagaho tujya kuri centre de sante hakurya yaho bita ikigese kugenda n'amaguru n'isaha ebyiri icyo gihe no kuyambaza nka moto cyangwa se ufite ubushobozi bakodesha imodoka ka poste nako kari gahara ariko ubu ngubu gasigari nka privé gaca amafaranga menshi kwivuza ugasanga biraduhenze bayikuyeho ariko ntabwo igikora kuko ngo hari haje undi mudogiteri mushyashya ngo nimba ngaki ategereje ngo uko babanza bakamusinyira abayobozi ubu ni kuri privé nyine ugura nko kuri privé n'ibisanzwe kwivuza nk'ubu kwivuza nabyo ni ikibazo n'ugutega nk'ubu urebye twivuriza ahantu ipfiri ahantu bita ikigese yego ko ntugushaka moto byanze bikunze uyibuze ubwo ni ikibazo ntihandi ushobora kubyarira mu rugo nabyo ugasanga ni ikibazo nk'umuntu udafite ubushobozi bari ikibazo akomeza kandi bifuza ko byibura bahabwa poste de sante kugira ngo babashe kwivuriza hafi mu rwego rwo gukomeza gusigasira ubuzima bwabo poste de sante nyine tuyibonye byaba ari byiza kuko natwe n'ingendo twakoraga zaba zigabanutse n'amafaranga turifuza yuko twabona ivuriro hafi ahangaha batwubakira ivuriro umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha inzego zirebwa n'iki kibazo gusa n'ibyadukundira ariko mu gihe bazagira icyo badutangariza iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha n'abaturage ingeri zose bagaragaza ko kuba nta vuriro riri hafi yabo bikomeje kubagora rimwe na rimwe ndetse ngo n'ushatse kubyara akaba yabyarira mu rugo ibyo bavuga ko bishobora kubyara impfu za hato na hato akaba ariho bahera basaba ko bakwegerezwa poste de sante kabariho bahera basaba ko bakwegerezwa poste de sante
Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyo mu majyepfo y'u Rwanda. Numvise nyine numva biranyobera avuga ati sinzajya imbere y'ababyeyi, numva nyine ahitamo kunywa nk'ikintu cyankuraho cye kikakura mwiyonda nyine nkumva nabikora. Aba ni bamwe mu bana bakobwa babyariye iwabo igihe kitageze, aho bagaragaza zimwe mu ngaruka bahura nazo nyuma yo kubyara, ahanini bituruka ku kato gutotezwa n'imiryango ndetse n'abaturanyi babo. Agahinda ntikabura kubona uri iwanyu abandi bagiye ku ishuri ukikije amashuri, bitera agahinda kubona icyo ukeneye cyose utakibona, ukavuga urafite agahinda nta kwishima, nk'ubu nanjye ntaza mu itsinda urumva ugara wigunze wenyine ukumva ko ubuzima ari aho bwarukiye ukumva kuri wenyine. Ariko twese ufite imyaka 19 kubyakira byarangoye cyane, nkibaza nyine ibimbayeho ibyo nzabwira papa yenda n'inama y'agatugira, nkumva ni ibintu bingoye cyane uko nzabisobanura cyangwa nkajya imbere hapfa kuko sinaga mu rugo, nkibaza nyine aho nzahinguka ntwite, nkumva nyine ni ibintu bikomeye cyane, numva bimpangayikishije bikantera ipfunwe yo kujya muri bagenzi banjye, numva nyine mfite isoni n'ikimwaro, numvaga nyine nameze neza, nkumva nashaka ikintu nyine cyatuma nkura mwinda cyangwa se nkumva twese nakura icyatuma twese dupfa nyine, kuko numvaga ntacyo nyimaze, kumva nk'umwana nyine papa we ni umuyobozi w'umudugudu, kumva ngo twese numvaga nyine agisebo nyine ku babyeyi nanjye twese tekereje kunywa ikintu cyatuma mvaho cyangwa se nkakura mwiyonda. Ubuzima bwarangoye birancanga, ni muhira ubwo kubyakira birabagora, njyewe ntekereza kwiyahura biranga bakajya bangira inama abo duturanye yo kutiyahura. We naricaraga nkumva nta kiganiro ngomba kugirana n'abandi bantu, kubyara narabyaye ariko nubwo nabyaye kugira ngo bigire byarangoye cyane kubona ibikoresho by'umwana, ariko naje kubibona mu rugo kubyakira byarabagoye barantuka, bituma nyine nanjye ngira ihungabana ariko byagezeho barabima. Guhurira n'abo bahuje ibibazo mu matsinda ni bimwe byo bakomeza bavuga ko bibongera imbaraga zo kwibagirwa ibyabayeho. Bigabanuka cyane kuko ngiye rwose naje kumenya ko hari abavolonteri batwegera batujyana mu itsinda tukatuganira na bagenzi bajye, nkumva ko atenyegeye n'ibyabayeho ngira niyakira nyine gutyo, nkumva n'ibintu bisanzwe nyine ubuzima bakomeza mu itsinda. N'ubu ngewe hari ubwo ariko ku cyumweru duhura ku cyumweru, hari ubwo mba numva icyumweru cyatinze kugira ngo tunihure twiganirire kuko numva binduhura cyane iyo mpuye n'abagenzi tukaganira. Ndani yo kujya kwizigama mu itsinda kuko mu itsinda habamo ibintu byinshi bikurinda ihungabana byo mu mutwe. Abatarabyara nabagira inama yo kwifata kuko iyo ubyaye utwaye inda utateganijwe biragorana. Uwase Aisha mpuzabikorwa mu mushinga n'ubuzima bwanjye avuga ko bakora ubuvugizi kuri aba bana babyariye iwabo ndetse no gukorana n'inzego zinyuranye harimo n'iz'ubuzima mu rwego rwo kubafasha kubarinda kuba bagira ibimwe mu bibazo by'indwara zo mu mutwe byaturuka ku byo banyuzemo. Kubafasha ntabwo twubwacu gusa twabafasha, tugera ku nzego zitandukanye. Icya mbere ni ukugera kuri bo ku giti cyabo binyuze muri ya matsinda. Icya kabiri dukorana n'abatanga serivisi z'ubuzima, abakora muri Youth Corners, abajyanama b'ubuzima n'izindi nzego z'ubuzima, kugira ngo ushobora kuba afite ikibazo kirenze umufashamyumvire abe yakoherezwa kwa muganga afashwe. Kandi cya gatatu tugera no ku babyeyi biciye mu bukangurambaga mu nteko z'abaturage ndetse n'amaradiyo, ni kimwe mu byo duteganya gukoresha kugira ngo dufashe sosiyete gose wa mwana w'umukobwa kongera kumenya ko ntabwo ari igihe cyo kumutererana ahubwo ni igihe cyo kumufasha kwiyubaka. Ariko tunayibutse ko icyamubayeho nubwo bashobora kuba babona icyabaye ari uguterwa inda gusa, byazanye n'izindi ngaruka nyinshi mu buzima bwe. Umuntu wese abaye mubyeyi atabiteguye byanga bikunda hari ibihita bimugeraho nawe ubwe atatekerezaga, birimo kwangirika k'ubuzima bwe bwo mu mutwe. Niba yasabaga amavuta mu rugo uyu munsi akaba azayasaba ariko akagira n'undi ayasabira, uredi ukibyumva mu mitekerereze ye amaze kuba affected. Rero tubafasha ubwabo kwiyubaka ariko na sosiyete ibakikije guhindura imyumvire.
Mu karere ka Nyamagabe habarurwa abangavu babyara iwabo bagera kuri 300. Muri raporo y'umuryango wita ku bana UNICEF yo mu mwaka wa 2015-2016 igaragaza ko abana b'abakobwa bari ku ijanisha rya 42.7 bari mu kigero cy'imyaka 18-24 babyara iwabo. Iyo raporo ikabigaragaza ko bakoreye ihohoterwa rishingiye ku gitsina mbere y'uko bageza imyaka 18, bikabyarateye ingaruka zo kuva amashuri bitezwe umurindi n'akato bahabwaga. Naho abangana na 24.3% ntibigeze batanga ikirego cyangwa se ngo basabe ubundi bufasha ubwo aribwo bwose, kuko ubwabo bihaye akato no kwiheza biturutse gutotezwa n'ababyeyi babo. Naho abangana na 24.1% bo gutwita babifashe nk'aho nta n'ikibazo kigize kiba. Jean-Vic Kamanzi, BTN TV, Karere ka Nyamagabe, mu Ntara y'Amajyepfo, Rwanda.